Bimeze bite, sister? Ni abakiriya muri gukina. Amajwi ari kumvikana. Utangaza igize. Comedy. Tutavuga se. Ndabonekaga ni uko tuba turi mu kazi tu. Ni uko nguko nyine, job zaratwishe kabisa. Ahubwo man, imirenge kuko turamo washikira tu, washikira n'imireke. Mbese ndarira ngaho, Imana. Yegeweho ibyo urashobora rwose nisho. Wahera ku nyanya se? Ntari. Oya da. Kamfate utu ngutu duhenze. Imineke ni 100. Ariko si imineke ko zaguye inaha? Umuneke ni 50 twebwe. Ijyaho no kwishyura. Voka yose ni uko. Fata uwo mwana. Ngenda ujye utuneke gusa. Nitwo kwa muganga bantegetse. Urege ibyo urashobora. Turakugurira kandi ubucuruzi. Bumvishe se. Imyanda muzishyira gare. Iyi mineke iraryoshe kabisa. Banza kugurira itaha. Twari hafi dufite runaka. Ntacu burajya ndaje. Burajya ndaje. Uragaruka ryari se? Uragaruka ryari? Ibyo urabishura ndaje. Komeze ngeze. Komeza ujye ntareka. Ntutinde mu mwana. Hari ikibazo se? Hafi ntutinde. Umva se. Eh, Tugenda. Si ufite konti? Baca amafaranga ndayohereza. Oya, uraza surayizi, garuka hano. Naje naje. Oya, garuka wowe. Oya, araje ntari bimwizeye. Aho ndi umuntu akora cyane. Ntabona kabisa. Hafi ndahaza. Ukurikije amafaranga wamubanye iminsi, ntabwo wabura n'ukundi nanjye ko mbura ntabwo nakazi. Ariko iyo niba ukomana hariya n'agasenda arisha umuneke. Oya, nahaze kabisa. Nahaze kabisa. Intoryi bazirya n'imisisi. Yesu kubyiririye. Kubyiririye. Hafi ntabwo ndi kukugurira. Ntabwo ndi kukugurira pe. Uri aho kuriyishura. Eh? Uwe. Arakwishyura kuko siko yatinze kandi ndi kwihutira. Bamurebe nanjye. Bamurebe. Wasanga agiye kwihagarika. Mpamvu yagiye kwihagarika. Ariko reka murebe ndaje. Kuri manganye. Wese ubwo none ni nure kwishura. Reka murebe hano ndaje. Ntabwo wabimbwira. Nyine reka murebe, sibyo? Bavuze ngo hagarara aho ngaho. Reka murebe. Bavuze ngo nyishura. Hagarara unyishura atagira aho. Mpamvu reka murebe. Nyishura ariko. Reka muhamagare, sibyo? Muhamagara ubu nyishura njya. Urabona njye nanjye kuba aho ngaho nyishura amafaranga. Sura murezi watinze kuza kwishura. Reka nkwishura nubwo uranyishura. Nyishura. Ibyo ni ibi. Imana yanjye. Nanjye Kare kose. Nanjye nzabimwishura. Bakayamagana bimeneka yangana. Uriya niwe nari nabwiye nyine aranyishurira. 500. Uriya niwe wari uranyishurira. Cyangwa n'igice kino ginariye. Nyine ngangarurira. Angahe? Aya ni kimwe n'ijana. Angahe? Urangarurira 100. Byigeze. None se Ndakubwiye n'intoki zo ntariye zishure. None se ndakwishurira? Nigeze nkubwira ko nakugurira? Nigeze nkubwira ko nakugurira? Garurira sinavu. Garurira. Ariko ubu ntazo kugira wowe. Garurira. Mureke nangahe? Cyangwa nigarurire. Oya, mwari imineke yangahe? N'intoki nari ugomba kuzishura. Urabona umwanya wanjye ntaye nkanava hariya nkacara. None se ndakwishurira uri umucuruzi? Ngo iki? Eh? Niba nibyo byawe uzanagaruke hano. Ntabwo nzagaruka none se ubwo nta kundi. Gusa ubundi kuza ko nta kintu utekereje abakuzanye. Nta kundi nyine jana jana. Genda.